To beseech. Beseech means kwinginga. To plead. I beseech you, my friend, please subscribe. To mock. To mock mu Kinyarwanda kiza ni ugukwena, guha umuntu inkwenene, kumuseka, kumukiniraho ubufindo, twabyita ngo iki? Kunyega umuntu ni to mock. So, for example, to my lovely friend, and welcome back to Language Booster TV, day-to-be channel which helps you to learn 3 languages. Now, we are come back with the new lesson. Dear English learners, dear Kinyarwanda learners, where are you? Welcome back. Come and learn English and Kinyarwanda in short time. Today we are going to look on 20 useful verbs you have to know since now. These verbs are very important and they are used regularly. We use them regularly in our daily conversations. So this lesson aims to help you to expand your vocabulary. So come back and we love you so much. Guha ikaze nshuti mukunzi umuyoboro wa YouTube witwa Language Booster TV. Guha ikaze nanone mu isomo ry'uno munsi aho tugiye kurebera hamwe inshinga 20 zikunze gukoreshwa cyane mu biganiro byacu bya buri munsi tugirana. Izi nshinga ugomba kuziga kandi ukazimenya nuko zisobanura mu Kinyarwanda. Intego y'iri somo ni ukugufasha kwagura inyunguramagambo mu rurimi rw'Icyongereza cyangwa se Kinyarwanda bitewe n'isomo wifuza, bitewe n'ururimi wifuza kwiga. 20 useful verbs. The program is Learn English and Kinyarwanda in a short time. So I'm your teacher Eric Bunani. Love you so much and welcome to this channel. So if it is your first time, please subscribe, like this video if you find it helpful. Nusanga no video hari kikunguye ukande like. So share to your friends, isagize abagenzi bawe and write a comment about it, or you can suggest the video you want to learn, the lesson you want to learn next time. Ushobora gusaba isomo wifuza ko twakwigisha ubutaha. So feel free. I also encourage you to click on the link in the descriptions to join the WhatsApp group where we are practicing these languages. Turagushishikariza kandi ukanda kuri link iri muri video description kugira ngo unje mu rubuga rwa WhatsApp turi guhuriramo aho turi kwitoza gukoresha izindi mbigisha hangaha. So before we dive in the lesson, let us advertise. Ku bantu bifuza kwiga ururimi rw'Icyongereza, Ikinyarwanda ndetse n'Igiswahili mu gihe gito bakaruvuga nk'abaruvukiyemo, turabafasha, tubafite igisubizo. Language Booster TV, umuyoboro wa YouTube ugambiriye ku kwigisha indimi 3: Icyongereza, Igiswahili ndetse n'Ikinyarwanda. Nyarukira kuri YouTube yacu kugira ngo ubashe kugera ku masomo yose twagiye tubagezaho. Wifuza gutangira kuvuga Igiswahili uhereye ku rwego rwo hasi urwo rwose, twagufasha. Wifuza kuvuga Icyongereza byari byarakuyobeye aho wakigira mu buryo bworoshye, tubafitiye igisubizo. Hari amasomo ari mu rwego rwose waba uriho. Hanyuma se kandi wifuza kwiga Ikinyarwanda, by'umwihariko uri umunyeshuri mu mashuri yisumbuye, urashaka gutsinda neza ibizamini by'Ikinyarwanda, hariho amasomo yagufasha kurushaho gusobanukirwa na ya masomo yajyaga kugora kuyumva. Ndabizi neza ko muzasanga ibisubizo kuri uno muyoboro. Fungura telefoni yawe cyangwa mudasobwa yawe, jya aho ushakishiriza YouTube, nugera kuri YouTube usakishe ijambo Language Booster TV. Niba utazi kubyandika, so mu buryo byanditse muri screen yawe, hanyuma usakishe, nugerayo uratugukira ku gafoto, ukande kwako gafoto uhite winjira mu mavideo yose ya YouTube yacu. Urashanga amasomo atandukanye, maze nugeraho utanga igitekerezo, icyifuzo
cyangwa ikibazo muri komenti wirirwe gusangiza na bagenzi bawe kugira ngo ibi byiza utabyihererana. Language Booster TV tuhari ku bwanyu. Welcome back to this lesson. The lesson is called Learn these useful, these 20 useful verbs. Igize inshinga 20. Your English will be perfect if you learn these 20 verbs. Icyongereza cyawe kizatera imbere kandi uzagenda utera imbere mu Cyongereza nuramuka wizize inshinga ukamenya kuzikoresha neza. So here we have some verbs: persecute, oppress, mock, lay, fast. Ese izi nshinga urusanzwe uzizi? Hari n'izindi nyinshi tugiye kureba utarusanzwe uzi kandi ugomba kumenya uhereye none. There are many verbs you have never used to, but we are going to learn them, and in short time we will be able to use them. So maybe you are English Kinyarwanda, or you are English or Kinyarwanda learner, so you have to notice that the verbs are very important and they are basic to start to make meaningful sentences. When you know the verb, you are in the good way. When you know the verb, you are able to make a meaningful sentence. So verb is very important. So that is why nowadays I'm trying to teach you some verbs you have to master, so that you can start to speak English in this time, or you can start to speak Kinyarwanda in this time. Niyo mpamvu kubera ko inshinga ari ryo zingiro ry'ubutumwa, ndi kwifuza ko mbigisha inshinga. Nzajya mbategura inshinga buri munsi cyangwa se mu gihe runaka kiriho isomo rivuga inshinga n'ubusobanuro bwazo, ku buryo byibura kubera ko twabonye ko verbs ari ryo zingiro ry'ubutumwa, byibura ubuvuzi kuba watanga message ukoresheje verb, kuko nta verb nta busobanuro nta nteruro washobora gukora utazi verb. So niyo mpamvu nabyitaho cyane. Here we are going to learn 20 verbs that are very common. Tugiye kureba hamwe inshinga 20 zikunze gukoreshwa. So at the end of this lesson you will be able to use these verbs in sentences. So isomo rigomba gusoza ushobora kuvuga gukoresha izi nteruro izi nshinga mu nteruro. You should be able to use these verbs in your own sentences. So we will have both Kinyarwanda. We will have Kinyarwanda, and we have the definition of the verb and the example in the sentence to help you to master the use of these verbs. Turaza kugira ubusobanuro bw'iyi nshinga, ariko turaza kureba hano n'ingero mu nteruro, uburyo nawe ubasha kuba wakora interuro yawe ukoresheje iyo verb. So the first verb is to mourn. Repeat again. Mourn. To mourn means ntabwo ari kerira, ni kurira. To mourn is nukurira, ariko uririra umuntu witabye Imana nk'uko benshi babivuga, cyangwa se wasinziriye nk'uko ari ababivuga gutyo, cyangwa se mu Kinyarwanda kiza watabarutse cyangwa wapfuye. Iyo kuririra umuntu wapfuye mu Kinyarwanda kiza mwita kwiraburira uwapfuye, nibyo bita to mourn. To mourn means kurira, not kerira, means kurira. So kurira means to feel or to show a deep sorrow for someone who has died. Nubango kwiyumva, kugira gahinda gakomeye, kugira umubabaro ukomeye w'umuntu runaka wapfuye. Gusa si kumwiraburira cyangwa se kuririra uwapfuye. So for example, you can say she mourned the loss of her father for many months. Yirabuririye se amezi menshi, cyangwa se yarijijwe, yababajwe no kubura se, ako gahinda kamaranye amezi menshi. To mourn, ngira ngo ugerageze wumve nawe
iyo mourn context wumve aho ikoreshwa nyine ni ku muntu wagize ute wapfuye, agahinda kugira agahinda k'umuntu wapfuye, ibyo bita to mourn. Try to use in your sentence, gerageza nawe ushyire mu nteruro yawe bwite to mourn. So to mourn means kuririra uwapfuye. So the second verb is to fast. To fast ni ukwiyiriza ubusa. Most of the case it is related to religious. Ngira ngo inshinga ifitanye isano n'iyobokamana n'imyizerere. So to fast, ndabizi most of you, abenshi muri mwe muri kureba iyi video, you are Christians, muri abakristo, or you are Islams, you are Muslims, ushobora kuba muri anabisilamu. So both Christians and Muslims have fasting customs, mugira igihe cyo kwiyiriza ubusa. So to fast means to deliberately not eat or drink for a period, maybe 1 day, 2 days, 3 days, or often for religious reason. That is what we call to fast. So for example, many people fast during Ramadan. Ramadan. Abantu benshi biyiriza ubusa mu gihe cy'igisibo cya Ramadan. Yes, that is for Muslims. Even for Catholics, they fast during Lent. Mu gihe cy'igisibo abakatolika nabo bagira igihe cyo kwiriza ubusa, niko mbitekereza. So Catholics fast during Lent period. Abakatolika biyiriza mu gihe cy'igisibo. That is to fast. To fast no kugira gute kwiyiriza ubusa. So the third verb is to mock. To mock mu Kinyarwanda kiza ni ugukwena, guh'umuntu inkwenene, kumuseka, kumukiniraho ubufindo, twabyita ngo iki, kunyega umuntu ni to mock. So for example, to mock is to make fun of someone or something in a cruel or teasing way. Uburyo bwo kumukwena, kumuseka, kumunyega, ibintu nk'ibyo kunyega. So the student mocked his accent, which made him feel embarrassed. Abanyeshuri bamunyeze kubw'imvugo ze kuko avuga. Abanyeshuri baramusetse kuko uburyo avuga bituma nyine agira isoni, cyangwa se bituma twabyita ngo iki, embarrassed means to be embarrassed so yumva nyine agira intege nke, cyangwa se yumva arasebye mukunda, embarrass, to feel ashamed, kumva ugize isoni, mbese yumve na umuntu nakunyeguza uko wiyumva umuntu akunyeze cyangwa gusetse kubw'ikosa runaka cyangwa kubw'akantu wishe, ya nyifato, ya feeling ugira, you bita to be embarrassed. So the student mocked his accent. Abanyeshuri basetse cyangwa bakwenye imvugo ye, uburyo avuga, ibyo bituma rwose biramukomeretsa, So the fourth verb is to persecute. Repeat again. Persecute means gutoteza umuntu, ukamukorera ibintu bimubabaza umubiri. So to treat someone cruelly, ufata umuntu nabi, especially because of their race, by'umwihariko bitewe n'ubwoko bwe, imyizerere ye, idini rye n'ibindi. That is to persecute, kurenganya, gutoteza. So for example, they were persecuted for their faith. Barenganirijwe kwizera kwabo. So many Christians in
Many Christians in the 2nd and 3rd century were persecuted for their faith. Abakristo benshi mu kinyejana cya kabiri n'icya gatatu batoterejwe kwizera kwabo, bahowe kwizera kwabo. They were persecuted. So to treat someone cruelly because of his race, his religious, his beliefs, that is kutoteza. So the next verb is to oppress. Oppress means gukandamiza. To oppress means gukandamiza. Gukandamiza means to keep someone in hardship. Gushyira umuntu mu birushya, mu bintu bigoye, gushyira umuntu mu buzima bugoye, especially by unjust authority. Inshuro nyinshi bikozwe n'ubuyobozi bubi, that is to oppress. For example, in South Africa, black people were oppressed. Muri Afrika y'Epfo abirabura barakandamizwaga. They were oppressed. Barakandamizwaga. So Israelites were oppressed by Egyptians. Abisiraheli bakandamijwe n'abanyegiputa cyangwa se abanyamisiri. That is oppress. Dear friends, have you listened the meaning of oppress? Try to use in your own words. Don't oppress me. Winkandamiza. I'm oppressed by my parents. Nkandamizwa n'ababyeyi banjye. I'm oppressed by my stepmother. Nkandamizwa na mukadata. Stepmother, mukadata. So to oppress means gukandamiza. So the next verb it is to adjust. Try to speak as I'm speaking. Adjust means guhindura, gukosora cyangwa kunonosora, gutuma ikintu kimera neza kuruta uko cyari kimeze. For example, suppose my shirt is like this one. If I wear this shirt like this one, I can adjust my shirt. When I adjust my shirt, I'm adjusting my shirt. Ndi gukosora ishati yanjye, ikora ry'ishati ryanjye ntabwo ryari rimeze neza. So niba nkoze icyo bita adjust, nuko ngize nte, tuvuge nambaye ntya ishati. So if nambaye ntya ishati, so I can adjust my shirt. When I adjust my shirt, nukuvuga ngo mpinduye cyangwa nkosoye ishati yanjye uko yari imeze. That is to adjust. So you can adjust the volume of the radio. Ushobora guhindura volume ya radio yari ivuga gakeya ukayongera, cyangwa ari ivuga cyane ukayihindura. That is to adjust. To adjust means to change something slightly to make it better or more accurate. So that is to adjust. You want to change something, guhindura ikintu slightly mu buryo bwiza, to make it better, gutuma kikamera neza kuruta uko cyari kimeze, cyangwa more accurate. Yeah. So for example, please adjust the volume. Hindura cyangwa se kosora cyangwa se gabanya volume cyangwa se ongera volume mu kintu bitewe nuko volume yari imeze. Dear friends, have you understood the meaning of adjust? Umvise ubusobanuro bwa adjust. Alright. Another side we have to suspend. Hara nibeshye mu myandikire nanditse ubusobanuro nabi, ntabwo ari byo nashakaga kwandika. To suspend. Suspend ni suspend ariya muhakosore. To suspend ni gusubika cyangwa gusibiza ikintu wari wateguye. Yeah. To temporary stop, guhagarika ikintu mu buryo mu gihe runaka, cyangwa se gukura umuntu, to remove someone from a position, gukura umuntu aho yarari no kumuhagarika mu kintu yarari gukora. Urumva ni nko gusubika, gusibiza. So
So when you say the student was suspended, umunyeshuri yarasibijwe cyangwa yarahagaritswe for breaking the rules, kubera kwica amategeko. For example, the student may break the rule of the school and can be suspended. Ashobora gusibizwa cyangwa for example for university muri university wenda iyo wabuze nk'amanota ukora icyo bita suspend, urasibira ukiga wa mwaka ukongera ugasubiramo wa mwaka muri rya somo watsinzwe, uba ukoze icyo bita suspend. Iyo umunyeshuri yakoze suspend ubwo aba yahagaritse amasomo ye akaba azaza kuwenda kuba yatangira undi mwaka. That is what we call suspend. So when you say the meeting is suspended to tomorrow, it is similar to say the meeting is postponed to tomorrow. Nubanga inama yasubitswe yahagaritswe izasukurwa ejo. Alright. So the next verb it is misunderstand. Kumva nabi cyangwa se ntumva icyo umuntu akubwiye. I misunderstand what you have said. Numvise nabi icyo wambwiye. Sorry, I have misunderstood what you have said. Mbabarira, numvise nabi ibyo wambwiye. Alright. That is misunderstand. So to misunderstand it is to fail to understand correctly. Kunanirwa kumva neza icyo umuntu akubwiye nicyo bita misunderstand. Do you get me? Misunderstand. Alright. For example, I misunderstand what you said. Numvise nabi ibyo uvuze. Cyangwa se sinumvise ibyo uvuze. To take off. To take off has two meanings. To take off, the first one is to remove something like clothes. Kwiyambura ikintu. I can take off my shirt. I'm taking off my shirt. Ndi kwambura ishati yanjye. Take off. Take off ni kwiyambura cyangwa kwambura imyenda. Ku rundi ruhande it can refer to when the plane leaves the ground. Iyi modoka y'indege ihagurutse ku kibuga ibikoze icyo bita to take off. Take off, guhaguruka ku kibuga. Numva ko the verb to take off has two meanings. Iyi nshinga to take off ifite ubusobanuro mungahe bubiri. Number one, it is to remove the cloth, gukuramo imyenda. Number two is to leave, for the plane to leave the ground. Ku ndege guhaguruka ku kibuga cyayo. So the plane took off at 8 a.m. Indege yahagurutse saa 2 za mu gitondo zuzuye. Saa 2 zuzuye za mu gitondo. On other side you can say, please take off our sweater. Please take off our sweater. It is too hot. Aya nashaka kuandika yo. Better to use yo. Please take off your sweater. It is too hot. Kuramo umupira wawe. Harashyushye cyane. Take off. To remove the cloth. To remove the sweater. Right. The next verb is to hatch. To hatch means guturaga. This one is used for birds. To hatch means when the egg breaks open and a young animal comes out. That is what we call hatch. Guturaga. Igihe iryi rimenetse rigafunguka akavamo agashwi, hakavamo akana gatoya nyine k'ubwoko bw'inyoni. That is what we call to hatch. When the egg breaks open and a young animal comes, that is what we call to hatch. So there is one proverb. Ari umugani mwe mu Cyongereza ubaho witwa bavuga ngo the chick that will be a cock can be spotted a very day before it hatches. Umushwi
umushwi uzavamo isake ubona utaraturagwa. Yes, the chick hatched after 3 weeks. Umushwi waturazwe nyuma y'ibyumweru bibiri. To hatch, guturagwa. To hatch, guturagwa. Yes, to hatch. All right. So the next verb is to lay. Lay has 2 meanings. Lay ifite ubusobanuro bubiri. Niyo mpamvu hano nanditsemo to lay gutera amagi. Hara birafatanya mu ihangane. Gutera amagi. Gutera amagi means to lay eggs. To lay eggs. Gutera amagi. So to lay can also be to lie on the ground. Kuryama hasi, kurambarara hasi nabyo bishobora kuvuga to lay, ariko iyi nanditse ahanga ni gutera amagi. When a bird, insect, reptile or other egg-laying animals produces egg. Igihe inyoni, udukoko duto n'ibikururinda hasi biteye amagi, cyangwa izindi nyamaswa zitera amagi, iyo ziteye amagi, iyo zitanze amagi, iyo bita to lay eggs. That is, for example, the hen lays eggs every morning. Iyi nkokokazi itera amagi buri gitondo. The tortoise comes to shores to lay the eggs in. Turtles ni ubwoko bw'akanyamasyo kaba mu mazi. Yego, ndatekereza akanyamasyo kaje ku nkombe y'uruzi gutera amagi yako. Alright. Rumba rero to lay means to gutera. Tumult means kubumba. So to shape something into a particular form means kubumba. You can mold a pot, you can mold a vase, you can mold a glass, you can mold a bowl. Yes, ushobora kubumba inkono, ushobora kubumba ikibindi, ushobora kubumba ivase. That is to mold, kubumba. So the artist molded the clay into a beautiful pot. The artist molded the clay into a beautiful pot. Umubumbyi cyangwa se umunyabugeni yabumbye ibumbamo inkono nziza, icyungo cyiza. A beautiful pot. Oh my dear friend, how is it lesson? Tuti mukunzi wacu, isomo rimeze rite? Is it interesting? Ese rinanejeje? Is it helping you anything? Hari icyo riri kugufasha? Write in comment. Wonderful, interesting lesson. Keep up and other motivative words. Andika muri comment amagambo atwereka ko wanyuzwe n'iri somo. Alright. The next verb is to spoil. Repeat again. Spoil means kwangiza, gupfusha ubusa. Yeah, kwangiza, gupfusha ubusa. So to spoil means what? It means to damage or ruin something. Kwangiza ikintu cyangwa kugifata nabi. That is to spoil, gupfusha ubusa. Alright. So for example, you can say too much sun can spoil the milk. Too much sun can spoil the milk. Izuba ryinshi rishobora kwangiza amata. Too much sun can spoil the milk. Izuba ryinshi rishobora kwangiza amata. Another example is too many cooks spoil the soup. You know mugani. This is the proverb in English. You know mugani mu Cyongereza uvuga ngo abatetsi benshi babishya isosi cyangwa bangiza isosi. Mu Kinyarwanda tuvuga ngo abahigi benshi bayobya imbwa uburari.
ariko mu Cyongereza uyu mugani bawuca gutya: too many cooks spoil the soup. Abatetsi benshi babika isosi cyangwa bangiza isosi. To spoil means kwangiza cyangwa gupfusha ubusa. Alright, so the next verb is to gain. So to gain means to kubona, kuronka ikintu. In most of the cases about profit. The same meanings can be earn, to earn money. So to gain means to get or increase something. To get or increase something. Nukubona ikintu cyangwa ukabona ibintu bikiyongera, increase something, kongera ikintu, such as a benefit, nk'inyungu, skills, ubumenyi, or possession cyangwa se ubutunzi. Alright, so for example, she gained a lot of confidence after giving her first speech. Yaronse cyangwa yabonye yigiriye icyizere cyisumbuye, yaronse icyizere cyisumbuye nyuma yo gutanga imbwirwaruhame ye ya mbere. Yahise abona yigirira icyizere. So I gained a lot of money from this business. Mbona cyangwa ndonka amafaranga menshi muri ubucuruzi, muri uyu mushinga wanjye nkora. Alright, dear friend, you get me? Alright, so the next verb is to deceive. Ni ukubeshya cyangwa kuyobya umuntu inzira, kumuyobya inzira, kumubeshya, kumuryarya, kuyobya. To deceive. Don't deceive me. Nturyarye, ntumbeshye, ntunshuke, ntunyobye. Alright, don't deceive me. Something like that. To trick means to trick or lie to someone. Kubeshya cyangwa kunyanganya cyangwa kuryarya umuntu. That is to deceive. For example, he deceived his friend to get money. Yabeshye inshuti ye kugira ngo ayibone amafaranga, kugira ngo abone amafaranga. Yaramubeshye, yaramuyobayobeje kugira ngo abone amafaranga. Alright, that is to deceive. So the next verb is to go astray. To go astray means kuyoba cyangwa guhabira kure cyane, kujya kure y'ukuri, kujya kure y'inzira. So to go in wrong direction, kujya mu cyerekezo kitari cyo kibi. To become lost, kuzimira, or morally misguided cyangwa mu buryo bw'ibitekerezo, kuyoborwa nabi. For example, oh my Lord, forgive me, mana yanjye mbabarira, I've gone astray, nagiye kure yawe. I've gone astray, nagiye kure yawe. So another word is going to say he went astray. Ananditse ngo iki? Nibeshye muhari, ananditse nabi. He went astray after joining bad friends. Maybe maybe verb yo hejuru yanditse nabi. Astray, it is astray. Munyihanganire. So munyihanganire gikosa twatwaye mu myandikire. It is my fault, munyihanganire. So it is to go astray. To go astray means kugira gute, kuyoba. Ni astray ntabwo ari astray. So he went astray after joining bad friends. Yaragiye kure, yahabiye kure, amaze gucudikana n'inshuti mbi. Yahise ajya kure cyane, yahise ayobagurika. Muri magambo abakristo bavuga kuva mu byizerwa. Yahise ava mu byizerwa. He went astray, yahise ayoba, arararagira nyuma yo kwiyuma, amaze kugira gute, gukururana n'inshuti mbi. So dear friends, the next verb is to preserve. Preserve means gusigasira cyangwa kubika ikintu. To preserve means gusigasira cyangwa kubika ikintu. To keep something in its original state. Kugerageza gusigasira ikintu kikaguma uko cyahoze.
in good condition cyangwa mu buryo bwiza. To protect from damage or decay, kukirinda kwangirika cyangwa kuba cyahungabana. That is to preserve. Birumvikana ko ari ugusigasira. We must preserve our cultural heritage for future generation. Tugomba gusigasira umurage wacu w'umuco kugira ngo n'ababyiruka nabo cyangwa se n'abaza no mu gisekuru gikurikiyeho uwo muco uzaba ukiriho. We must preserve our cultural heritage for future generation. Tugomba kubikira cyangwa gusigasira umuco n'abazadukomokaho. So we must preserve our environment. Tugomba kubungabunga, tugomba gusigasira ibidukikije. Alright, kubungabunga cyangwa se gusigasira. That is to preserve. To beseech. Beseech means kwinginga. To plead. I beseech you, my friend, please subscribe. Ndabinginze nshuti zanjye, subscribe. I beseech my friend, please like this video. Ndabinginze nshuti zanjye, mukunda no video. I beseech my friends, please share to your friends. Ndabinginze nshuti zanjye, musangize no video bagenzi banyu. Beseech means to plead, to beg. Ask someone very urgently and sincerely. Nugusaba umuntu mu buryo bwihutirwa ariko mu buryo bw'ubupfura umwubashye. Agari give me. Mwamenyereye verb to give, ariko byaba byiza mukoresheje ino verb to beseech. Tangira ukoresha ino verb to beseech. Beseech means gusaba, nyamara ucishije make, wicishije bugufi ariko utitirije. Beseech. Alright, it's a very important verbs. So dear friends, the last verb is to let us see the example first of all. The villagers beseeched the king to help them during the drought. Abaturage binginze umwami kubafasha muri icyo gihe cy'amapfa. Muri icyo gihe cy'amapfa abaturage binginze umwami kubafasha. So to beseech no kwinginga cyangwa gusaba ukomeje. So the last verb is to suggest. Nayo isobanura gusaba ariko haho no gutanga icyifuzo cy'icyo wifuza ko cyakora, igitekerezo cyangwa umugambi cyangwa inama. To offer an advice, gutanga inama, a plan, gahunda cyangwa se igitekerezo, advice for someone to consider, ukagira umuntu kugira ngo akiteho. That is to suggest. I suggest you can watch our previous lesson. Ndabasaba kureba video yabanje iheruka. That is, I give you an idea, I give you an advice. I am suggesting you to watch the next video. Ndikugusaba, ndikukuha inama, sinzi uko twabyita. Nugusaba ariko mu Kinyarwanda ntabwo bihagije kumvikana. Ntabwo ari ugusaba icyo kurya, ntabwo ari ugusaba iki, nugutanga inama, igitekerezo cyangwa umugambi w'icyo wateguye ko wifuza ko umuntu yashyira mu bikorwa. That is suggest. So for example, I suggest we leave early to avoid the traffic. Ndabasaba ko tugenda kare, ndabasaba ko tuva hano kare kugira ngo tutaza guhura n'ikibazo cy'ambutiyage, traffic. Alright. I suggest we leave early to avoid the traffic. That is suggest. Dear friends, these were 20 verbs. Izizaricinga 20. You have to master. Ugomba kumenya. You have to learn to use them. Ugomba kumenya kuzikoresha properly, neza. If you know to use these verbs, niba wize gukoresha izi verb, your English will be perfect. Icyongereza cyawe kirimo kiraruninga neza, kirimo kiratera imbere. So have a plan. Gerageza ugire intego. You have to master at least 5 verbs per day. Ugomba byibura kumenyana nk'inshinga 25 ku munsi
This is the good plan for you to master English. Iyi ni intego nziza yo kugira gute n'umupango mwiza wagufasha kumenya icyongereza no kugikoresha. Try to use the verbs you have learned in your own sentences, in your conversation. Gerageza ukoreshe iyi nshinga mu nteruro zawe bwite kandi uzikoreshe no mu kiganiro ugirana na bagenzi bawe. That's right, your English will grow significantly. Icyongereza cyawe kizagenda kizamuka mu buryo bugaragara if you set your time and try to learn regularly. Nugerageza gupanga gahunda ihamye kandi ukagerageza gushyira mu bikorwa ibyo twize umunsi ku munsi. So dear friend, I suggest to watch our videos. The previous videos was also helpful. You can learn. So I will try to put these videos in the description. Ndagerageza zino video nzishyire hasi muri description kugira ngo ujye ubasha kwiga. They are playlist. Hari ama playlist yagufasha video ziri hamwe zishobora kugufasha kwiga bitewe na topic bitewe n'urwego. So I will try to put the videos, those videos in the description so that you can access them easily. Ndagerageza izo video nzishyire mu description kugira ngo uzigereho mu buryo bukoroheye. Ukande hano hari title y'ino video, urahita ugera kuri izo video kugira ngo wige buri video yose igenda igufasha kugira ikintu wunguka. Ndabizi neza ko buri video yose ducisha hano igambire kugira ikintu kwigisha. Every video here is here to help you anything. So click the video, watch the video depending on your preference. Reba video ushingiye ku byifuzo byawe. So I love you so much. We have been looking on 20 useful verbs you have to master since now. Inshinga 20 ugomba kumenya uhereye none. Inshinga z'ingenzi cyane zagufasha gutangira kuvuga icyongereza. So dear friend, I love you so much. That is why I always prepare the useful lessons that aims to help you to improve your fluency in English, Kiswahili and Kinyarwanda. Dear friends, I love you so much. I hope you are going to share this video. I hope you have liked this video and I hope you have subscribed and I hope you are going to share to your friends this useful video so that we can learn together English and Kinyarwanda in short time. I love you so much. Bye bye. Let us meet next time. Ndabakunda cyane, tuzasubira ubutaha. Ntiwibagirwe gukora subscribe, gukora share, gukora like no gukanda comment, gukanda muri comment ukandika igitekerezo cyifuzo n'ikibazo wifuza kubaza. You can contact us also via WhatsApp number. Ushobora kwandikira kuri nimero ya WhatsApp iri gucishwa kuri runo rubuga. You can also advertise your business. Ushobora no kwamamaza business yawe. Please chat with us. Kwandikire hint us via WhatsApp number that is on your screen. Kwandikire kuri nimero ya WhatsApp iri gucishwa kuri rubuga. You can join our WhatsApp group. Ushobora kandi kwinjira muri rubuga rwa group mwitsinda turi guhuriramo tugapratika tugashyira mu bikorwa ibi byose tuba twize. All right, I love you so much. See you again. Bye bye.